ntushobora kwiyambura ubumuntu. Ubuntu ni ubushobozi bwo kuryoha no gutanga. Iyo umuntu aryoshye atanga ubuzima, naho ubishye atanga urupfu. Ni gute umuntu ashobora kuryoha? Ubuntu ni ikiganiro mugizweho na Association Modeste et Innocent Ami. Burya guhindura sosiyete uyigira nziza bisaba igihe, nubwo kuyiyobya ari nk'umunyuzo. Ubuntu. Muri iki kiganiro ubuntu tugiye kubagezaho, insanganyamatsiko twibandaho ni impagarike ndetse n'imitekerereze ya rukurikira izindi babona nyirizina n'Imana y'i Rwanda. Ni ikiganiro mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye Kalisa Evariste. Nyitende Ikabod wigeze kuba umukozi muri Ami ashinzwe gahunda. Niwe utugezaho iki kiganiro ku mpagarike n'ababona rukurikira izindi nyirizina n'Imana y'i Rwanda. Kugira impagarike umutima w'umuco nyarwanda. Aha abakristo bavuga ngo twaremewe kuzajya mu ijuru, abanyarwanda bo bahamya ko twaremewe kugira impagarike, ari byo kubaho no kuramba, kubyara no guheka, gutunga no gutunganirwa. Iyo ugize umuze mu buzima, urupfuse mu rubyaro, inyatsi se mu mutungo cyangwa inzigo mu mubano, ubwo waguye mu mucuri. Icyo gihe ujya kwibariza. Usanga abahanga bazi gupfumura ibigaragara bakabona ibitagaragara bibihatse, maze bakakubwira umwanzi uguteye n'amaboko amutsinda. Iyo umwanzi ari umuzima, amaboko yashakira mu bantu bamukurinda cyangwa se bagufasha kumwivuna. Iyo umwanzi ari umuzimu, amaboko yashakira mu bakurambere ugaterekera cyangwa ukabandwa kakahava. Ibyo wabikora neza bigasubya umucuri, ukongera kugira impagarike, ukabaho karamba, ukabyara ugaheka, ugatunga ugatunganirwa. Nguwo umutima w'umuco nyarwanda. Ngiyo inzira yo kugira amahirwe abasogokuruza basize baciye. Abibwira ko iyo nzira yashaje, ko amadini n'amajyambere byerekanye ubujiji bwayo, maze igatangira gusiba. Nyamara njye mbona ari ukubona nabi, mbona n'ubundi ariyo tugendamo tutabizirikana, ibyo bigatuma tunagenda nabi nabi. Abapfumu basimbuwe ngo n'intiti zabuhariwe, expert cyangwa se expert. Ariko umurimo ni wa wundi, gupfumura ibyago ukamenya ikibitera. Abanzi batahurwa baracyari babandi, ni abantu cyangwa imyuka bahumeka, ariyo twita ideoloji. Naho amaboko atsinda aracyari yayandi, ni ingabo cyangwa se amasengesho. Abatakimenya gusengera kwa Gihanga bajya mu madini ya kijyambere, cyangwa se nanone mu byitwa n'abatari ba nyirabyo ingirwamadini cyangwa amadini y'ibyaduka. Niyo mpamvu iyo nzira y'abakurambere kuyigana bidahagije, ndetse aho bigeza twarahabonye umuntu araranduka agasigara igishushungwe, bakoresha uko bashaka cyangwa ikirura mu isura y'umuntu, kugeza abantu bashorwa mu itsemba bwoko bakenera. Umuntu nyamuntu atanga atarira yakira bose nta gihunga agaruka bahunga iyishi birakare Nyamara biragaragara nanone ko amaboko iyo nzira iyo wakurambere tugezaho atadutsindira umwanzi, kuko umuze, urupfu, ubukene n'inzigo, iyo nyabone y'umucuri itatuvirira, kandi ntako tutagize mu gukoresha ingabo n'amasengesho. Ni ngombwa rero kuvugurura inzira y'abasokuruza, turahurura umuri muri mico y'andi mahanga, kandi ibyo birasanzwe ko abantu turi magirirane mu kurahurirana ubwenge buganisha buri wese ku bukure muri we bwa muntu nyirizina, muntu nyamuntu wacu bita Imana y'i Rwanda.
umutsi w'impagarike na maboko mahire ubwenge tuvoma mu byanditswe bizirinenge bikomoka mu ihanga ry'abayahudi butugaragariza ko abapfumu bacu ba kera n'abubu bibeshya mu kutubwira umwanzi udutera ibyo bigatuma banibeshya mu kutubwira insinzi mutsinda bityo amaboko twitabaje aho kutubera amahire amaboko atsinda umwanzi akatubera amatindi amaboko adutetereza imbere y'umwanzi akamutugabiza aho kumutsinda ubwo buhanga dusanga mu gitabo kivugurura amategeko kuteka kwa kabiri muri bibiliya yera umutwe wa 33 kuva ku murongo wa 15 kugeza kwa 20 butwerekana neza ko nta wundi mwanzi muntu afite usibye we ubwe muri make haranditse ngo niwita ku mabwiriza y'Uhoraho uzagira impagarike nutayitaho uzikururira umucuri umuntu rero niwe wihitiramo nta wundi mwanzi umutera dukurikije ubwo buhanga bw'abayahudi amabwiriza y'Uhoraho tuyasanga muri amagambo ngo uzakunda imana yawe na wowe wese ukunde mugenzi wawe nkawe ubwawe gukunda imana na wowe wese umutima ubwenge n'imbaraga tubyita kuba impagarike gukunda mugenzi wawe nkawe ubwawe tukabyita kugenda impagarike ibyo byombi bifatanye nk'impande ebyiri z'inoti imwe nibyo bifungura imiyoboro y'umugisha umuntu akabona kugira impagarike iyo rero ugarijwe n'umucuri no kuvuga umuze urupfu inyatsi inziko abapfumu si ngombwa ushobora kwiragurira wisuzuma ukareba niba ukiri no kuvuga ugikunda imana cyangwa se niba ukigenda impagarike no kuvuga gukunda mugenzi wawe umucuri ni ikimenyetso ko wavuye ku mana ukanga abantu umwanzi wawe rero ni wowe ubwawe insinzi no guhindukira no guhindukirira imana ukagarukira abantu uhereye kuri wowe ubwawe maze ibintu bigakunda bikakugaragira ukagira impagarike ukongera kubaho ukaramba ukabyara ugaheka ugatunga ugatunganirwa kurangamira imana biguha kwimenya kwikomeraho bikakuvubikira ihumure mu buzima kwigarukamo biguha kwimenya kwiyitaho ukurikiza amateka agenga umubiri umutima ubwenge na roho byawe bikakuviramo guhorana ubuyanja cyangwa sagasani mu buzima ugasanganwa ibyishimo ibyago bitagerura kumenya abandi ukabitaho bigutsindira inzigo ugahorana urugwiro mu buzima wakira bose n'ukwanga ntumutinye ihumure ubuyanja n'urugwiro nginya butatu igize amaboko mahire agukurira gutunga no gutunganirwa utivunika kuko hari ubuntu ibintu birasagamba nginsinzi y'umucuri ngiwumutsi w'impagarike iyo umuntu yamaze kumenya imibonere imyumvire n'imitekerereze ye nibwo ashobora kuva mu mucuri reka dukomeze twumva none hinzego z'ubukure mu buntu zigenga ibi byose urebye imibonere imyumvire imitekerereze n'imikorere yakurikira izindi iyo niyo mu matsinda cyo twita logique formelle logique de groupe ou logique de l'enfance ibi byatekerejwe n'umuhanga witwa Aristote rukurikira izindi imibonere n'imyumvire imitekerereze n'imikorere ye ntibivaho biri logique statique twibukiranye ko aha umuntu aba ari mu kigare ibi bigaturuka ku burere umuco amateka amadini n'ibindi umuntu afite umutuzo usesuye ikigare kiba cyakubereye nk'urwungano mbambizi systeme immunitaire ariko ni nko kuba mu nzu yawe ifunze umenye ibirimo ariko ibiri hanze shwida aha ubasha kwita izina byose iyo haje igishya mu itsinda ryanyu ntimubashe kugiha izina birabagora mukirwanya mwivuye inyuma kikamirwa ikigare nicyo kikwereka huva ahujya nahuri iyi mibonere imyumvire imitekerereze n'imikorere nibyo byayoboye societe cyangwa se imiryango itandukanye igihe kirekire kugeza mu kinyejana cya 18 ikinyejana cyiswe ikinyejana cy'imicyo siècle de lumière ahangaha rukurikira izindi umwenda wambaye awubonamo umumunaki ntarebe ikimbere akoreshwa n'ubwoba cyangwa se ebwo bwoba nibwo bumuyobora muri byose nk'ubu ahangaha muri iyi mibonere imyumvire imitekerereze n'imikorere rukurikira izindi aberwa n'amategeko atatu itegeko rya mbere nuko yitiranya loi d'identité itegeko rya kabiri ni ryo kutakira uwo bahuje ikigare la loi de contradiction
itegeko rya gatatu ni itegeko ryo kutakira uwa gatatu. La loi du tiers exclut ou de la non-transitivité. Kuri iri tegeko ryo kutakira uwa gatatu, abanyarwanda baravuga ngo inshuti yawe iherekeza umwanzi wawe ikagaruka yabaye umwanzi. Ni uvuga ngo ntushobora kuba muri twe uri inshuti yabo. Ngaho za munyangire zituruka. Iyi mibonere imyumvire imitekereze n'imikorere cyangwa se izi logique zarukurikira izindi zishobora kumuyobora mu buryo bubiri buhabanye. Uburyo bwa mbere ni mu mpagarike, uburyo bwa kabiri ni mu mucuri. Mu mpagarike itsinda rye rigira umutuzo, cyo bita stability de groupe, kuko iyi myumvire cyangwa izi logique zigaragaza ko rukurikira izindi cyangwa se abo bari kumwe kubera ko bari mu itsinda bagomba cyangwa se mu muryango bagomba kugira ubuzima. Kugira ngo habeho ubuzima bagomba gushyiraho amategeko agenga umuryango. No kuvuga ngo yari gufunga saa sita ukurikiza izindi arafunga, ubwo uza kwinjira nyuma ashaka ubundi buryo bwo kwinjira, we aba yubahiriza amategeko yubaka umuryango. Mu mucuri rero aho bimuganisha ahandi, mu mucuri nuko arangwa n'igitugu, akunze kuba n'umufana, agira irari ry'ibintu, ntiyirengera ingaruka z'ibyo akora, arumvira cyane ku bayobozi bose, ntavugisha ukuri, abeshwaho n'ibitekerano. Aha ntatinyuka kwitekerereza, arangwa n'ubwoba bwo kutagaragaza ibitekerezo bye. Yewe niyo yitekerereje agira ngo arasaze. Yihambira ku bantu abana nabo mu itsinda rye, ahorana umuze kuko ntazi ko afite umubiri, awutwara uko iwabo bamubwira, arya uko bamubwiye bigatinda, arya uko abandi babishaka, ntafungura uko abyifuza. Ni wa wundi ugera naho akaraba kubera ko abona abandi bakarabye, akora siporo kubera ko abona abandi bayikora, ntazi ubuzima. Muri make nta bumwe agirana n'umubiri we, ahora ateze amaboko, aharanira n'uburenganzira bwe bwo yitubwe kandi abufite. Aha ntitwo si ngombwa kwirirwa uvuga ko iyi mibonere, imyumvire, imitekerereze n'imikorere bigaragaza sosiyete cyangwa se imiryango twakwita gakondo. Ibi byose rero tuvuze haruguru kuba rukurikira izindi aba mu mucuri, ibi byose bimutera ibikomere kuko ni amateka aba yikoreye amushengura. Uyu rukurikira izindi iterambere rye riragoye, ntabazi iyo biva n'aho bigana. Kuyimbira kaimba mukwano wulire nembo zijendese ekunyumire ebyo kulwana no kuyomba fetu bereke. Reka noneho turebe kuri babona. Babona we atekereza ate, yumva ate ibintu, abibona ate? Babona ntakurikira imiryango abashaka kugaragara, ava mu kivunge cy'abarukurikira izindi akivuga mu izina rye, ntashaka ko abandi bivuga, abashaka ko abandi bakurikira ibiki, atekerera abantu bitari ibyo, akajya avuga ngo dore agasuzuguru gendana cyangwa se kigendana, ngo dore agasuzuguru kikoreye, kubera ko utakurikije ibyifuzo bye. Yewe agira naho ashyiraho ibihano kuko aba yashyizeho n'amategeko, yigwizaho ubuyobozi nako ubutegetsi ko ntayobora, arategeka. Gutekerereza abandi ibibakwiye, ubwo urumva urwo akanira bo batavuga rumwe. Ikindi kimuranga, atangira gufata amategeko agenga umuryango we, agashaka ko indi miryango yakurikiza, akurikira iforoma ryabo bavuga rumwe. Aha niho za jenoside zituruka, aho agira ati amabara yose muyakureho hasigara iryanjye. We ubunyurane abubonamo guhangana, yimana ijambo, arangwa n'igitugu, babona rivanga, ntashobora kwirengera ingaruka, ntiyemera ubudasa, ntareba ko icyo dutandukaniyeho ari cyo kiduhuza, ko ari bwo bukungu nyabwo. Ahamba babona ntabona ibyiza by'abandi, arafuha agira mu nyangire,
kuri we uherekeza umwanzi ugagaruka musa ngiye intandaro yo kugira bamukeba benshi abashaka ko narira mugomba kurira yaseka mugaseka iyo usetse arira ubaye umwanzi ntabona inengeze ntabona ibyiza by'abandi ntabona yewe inzira ye niyo guhangana gusa agira ishyari njya rupfu agaragazwa n'ira ry'ibintu akurikirana magana mbere y'amagara kandi abanyarwanda bavuga bati amagara ntaguranwa magana babona rero si ubugome kuba meza atyo abari ku mugonero kandi si bibi kuba we babona uyu agira ubuhanga bwo guhanga cyo bita creativity kuko ni wa wundi wiyemeza icyo shaka kugeraho mpaka akigeraho urugero kwatanga ni nk'uwahimbye indege bwa mbere uko yayikoraga akayijyamo agatwara yaragendaga ku gasozi ko hakurya ikamutura hasi ibyo byabaye inshuro nyinshi zikurikiranyije ariko ntiyashizwe urumva ko yageze ku kintu kizima nk'uko tubibonye haruguru aha ruba kuba rukurikira izindi si bibi kandi ni bibi kuba babona si bibi kandi ni bibi kuko ujya kuba nyirizina ahera kubigaragaza impagarike za bombi nyirizina ntahera ku muhito ahera ku ireme ushobora kumufata nk'umuntu ugira umutwe munini aho twita tete dure ntahera ku bumpamya bumenyi cyangwa se ku mutungo ku bubasha cyangwa se imbaraga n'ibigango ararenga akareba ikirimo imbere akurikira ireme rya buri kintu ntareba ngo x na y cyangwa se uyu naru nuriya barashakanye kuko iyo ni foroma gushakana ni foroma ahubwo bareba ireme ni ukuvuga ngo urukundo rubahuje areba ukuri kw'ibintu la reality the shows nyirizina ntabwoba nta nirari agira ntagira umwanzi kuko azi ko wowe nawe muri umwe ikitwaga kwanga nawe agifata nka polarite ni ukuvuga ngo wagifata kuko ari cyo muhuriyeho muruzanya ni ukuvuga ngo gufata nk'umwanzi ahubwo abona ko uje umwuzuriza urugero fata itsinda ry'abagore ushyire hamwe urebe bakeneye undi utari umugore bakumva aho batavuga rumwe bakuzuzanya nk'uko urumuri rukeneye umwijima ngo rumenye ko ari urumuri ku bwa nyirizina ntabwo umuntu ahora yambaye iforoma imwe afata iforoma igenda ihinduka kandi ihinduka igana heza nk'uko igishorobwa kidahita kiba ikinyugunyugu kibanza kunyura ku rwego rwo kuba igweja ku bwa nyirizina abibwiraga ko hari icyo bapfa hari icyo bapfana mu miryango cyangwa se sosiyete hari ubunyurane bwuzanya budahangana ikindi ku bwa nyirizina ntuguma hahandi urakura ubwishingizi bwe buba muri mu mana ntaguma hahandi arakura kuko arangwa n'ubwigenge arangwa n'icyubahiro ariyuba kandi yubaha abandi arangwa n'ubwirengere bw'ibyabaye arangwa n'ubumwe n'imana akarangwa n'ubumwe n'abantu yita ku buzima abafite impagarike ntatekerwamo avugisha ukuri agira inararibonye azi gusesengura ajya kwishakashakira akigeragereza akanyunguta ngo yumve ko hari ibyo yemera ko hari inzira nyinshi zigana hamwe ntagira irari yiringaniza n'imirongo ihari ashaka inzira ya gatatu ihuza abarwana kuko abereka icyo bapfana agira ubusugire bwo kutavogerwa n'urupfu agaruka ku mbaraga ziri muri we agira urugwiro abana neza na bose yakira nta gihunga agatanga nta gahinda kuri we ibyishimo bye bibanzirizwa n'ibyishimo byawe aha haza kumva undi cyo bita écoute de l'autre avuga ati nyigisha ibikuryohera nuvuga ko yihanganira abandi ibyo ni biranga imikorere imitekerereze y'umuntu uri ku rubariro urwego rw'ubukure mu buntu cyangwa se mwibona numva twumve noneho imibonere imyumvire imitekerereze n'imigirire y'Imana y'u Rwanda aho nyirizina yanyuraga ahuzagurika Imana y'u Rwanda yo yagezeyo atuyeyo abava inzira zose aba ababona baza azi kwivuga adacecekesha abandi aza kugukomeza mu budasa bwawe urugero ni bouquet de fleurs buri wese azana ururabyo rwe akaribyo bituma bouquet de fleurs iba nziza nuvuga ngo ntacecekesha abandi igitekerezo cy'abandi aracyakira kugira ngo ibitekerezo byose biganishe hazima iyo avuze oya oya ye ntivuye mu muhito ubu ibivuye mu ireme yumva ko bose hari icyo bapfana kandi kuko bose barasa
ameze nka yamazi umuntu yire arebamo akibona agererwa rukundo ruhera hakuno yineza rukagarukira hakurya y'inabi aha abakunda ubwigenge atangira gukunda urukundo rurandaranda transitivité de l'amour urundo rukundo rugenda rukura muri iki gihe ndwa rukundo rudaha gaciro gufuha kuko rwa rukundo rufuha rimo rurayenda rutagaciro ubundi imana ikunda bose Dieu est polyamoureux abahanga mu rukundo baravuga ngo banze ukunde umwe hanyuma urwagure kubandi utibagiwe umwe umenye ibyari byo ibi wabishoboye na amahoro gusa uhereye iwawe imana y'u Rwanda yamenye ko byose biri muri we yinjiramo akisangamo zahabu aho kwirirwa yiruka ashakisha abyirukaho aba yabaye isoko aho byose bituruka nuvanga abayitaye ku buzima abayitaye ku magara amagana agenda yizana Kuyembera kaimba mukwano urire Kabuzira muze rero abutuyemo aruzuye mu mubiri aruzuye mu mutima aruzuye mu bwenge ndetse yuzuye no muri roho nta na hamwe bigeze wumva ivanjiri ivuga ko Yesu yarwaye malaria kukuru runo rubariro rugerwaho nabaki duhereye kuri uwo Yesu y'i Nazareti tukavuga uwita Buddha tukavuga Gandhi tukavuga Martin Luther King na Mère Teresa ndetse na Dalai Lama nabandi kumenya imibonere imyumvire imitekereze n'imikorere kuri buri rwego rw'ubukure mu buntu bwa muntu bituma umenya ibyihisha inyuma y'imikorere ye ntureba inyuma ureba imbere aho gihe aho guhangana na gitera ari wo muhito uhangana n'ibimutera ari ryo reme ibyo bintu urugero nk'umuntu aje kuka inabi wihangana niyo nabi ye reba iki umutera hari yifite ibikomere nyine utuwe n'ibikomere atanga icyo afite atanga ibikomere izi mbaro zose umuntu azifitemo ikitugora ni ukumenya kurira kuri uru cyangwa se ruriya rwego cyangwa se gukabuta uru cyangwa se ruriya rwego nk'uko umuntu ashobora gukabuta radio Sarus cyangwa se Contact cyangwa se Radio Rwanda undi nawe gakabuta radio Izuba cyangwa se Radio DC muri make kumenya imibonere imyumvire imitekereze n'imikorere kuri buri rwego rw'ubukure mu buntu bwa muntu bituma umuntu yita ku buzima bwe bwa buri munsi ari nako atera intambwe zikurikira muri uru rugendo kugira ngo abe inzobere y'iterambere rirambuye iya mbere ni ukwitoza kugira umubiri muzima ukamenya ko amateka agenga ubuzima bw'umubiri ari uguhumeka ugashyitsa mu nda ugafungura uko bikwiye ukamenya gukora no kuruhuka ndetse ukanamenya kubungabunga ububasha bw'umubiri bwo kurwanya indwara no kwisubiza ubuzima mu yandi magambo ni ukumenya guhora winagura univura umugenda intambwe ya kabiri ni ukwitoza kugira umutima muzima ukamenya ko ubuzima bw'umutima butangwa no kugaragaza amarangamutima yawe neza kandi mu gihe ukanubaha amarangamutima y'abandi ubafasha kuyagaragaza neza aho kuyapfukirana kuko bishobora gutuma basandara bakamarana iya gatatu ni ukwitoza kugira ubwenge buzima ukamenya ko ubuzima bw'ubwenge butangwa no kumenya kwirebera no gushungura kudahisha ibyo ubonye guha ijambo ababibona ukundi no gutega amatwi abatekereza nkawe ukabigiraho iya kane ni ukwitoza kugira roho nzima ukamenya ko ubuzima bwa roho butangwa no kwibuka uwo uri we umwana w'Imana ikunda cyane no kwibuka ko twese turi bene mugabo umwe bityo tukaba turi abavandimwe kabone niyo twagaragara nk'abanyuranye icyo dupfana kiruta kure icyo dupfa icya gatanu ari nacyo rurangiza ni ukubaka ubukungu bw'igihugu ukubaka ubuyobozi bw'igihugu umuco w'igihugu n'imibanire y'abagituye ku buryo imibiri imitima ubwenge na roho by'abagituye bose byubahwa kandi bikimirizwa imbere aha umuntu wageze ahangaha abashobora gutangira guhanga ibituma ashobora kugira iterambere rirambye
aba yabaye uwo twakwita inzobere y'iterambere kuko byose biba biri muri we. Cyari ikiganiro ubuntu. Ngaho rero nizere ko mwumvise Impagarike ndetse n'uburyo bwo kwigeraho muzamuka zanzego z'ukure mu buntu. Ntushobora kwiyambura ubumuntu. Ubuntu n'ubushobozi bwo kuryoha no gutanga. Iyo umuntu aryoshye atanga ubuzima, naho ubishye atanga urupfu. Ni gute umuntu ashobora kuryoha? Ubuntu ni ikiganiro mugizweho na Association Modeste et Innocent Ami. Burya guhindura sosiyete uyigira nziza bisaba igihe, nubwo kuyiyobya ari nk'umunyuzo.